kadusenge. Arazagushiraho inzira, arazagushiraho inzira, yarebye kuraho ntabasha kubona, nzahora mwiringira. Arazagushiraho inzira, arazagushiraho inzira, yarebye kuraho ntabasha kureba, nzahora mwiringira. Haleluya. Mana uri mwiza, uraza gushyiraho inzira, uraza gushyiraho inzira mwami. Ku bakeneye inzira bose uraza kubaha inzira, ku bakeneye inzira bose uraza kubaha inzira mwami. Ku bashaka inzira zo kujya ku ishuri urabahekeza gukora inzira mwami. Ku bashaka inzira zo gukira amadeni uraza gushyiraho inzira mwami. Ku bashaka inzira zo kubyara uraza gushyiraho inzira mwami. Ku bashaka inzira zitandukanye zo gukira indwara uraza gushyiraho inzira. Ku bashaka mwami w'abami kurenganurwa n'ababarenganura uraza gushyiraho inzira mwami. Kubaho haleluya. Ku barwayi barembye uraza gushyiraho inzira zo gukira mwami. Oh haleluya. Kubabuze aho baba mwami uraza gushyiraho inzira. Kubashonje uraza gushyiraho inzira. Uri Imana ica inzira aho itari, uri Imana ikora imirimo ikomeye. Urakoze kubyemeye mwami. Izina ryawe rihabwe icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen, haleluya. Tugiye gusoma icyanditswe kiri muri amen. Tugiye gusoma muri Kuva 14, Kuva 14 guhera ku murongo waho wa 21. Dore uko havuga. Ngiye gusoma Kuva 14 guhera ku murongo wa 21. Haravuga ngo Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, Uwiteka ahuhisha umuyaga mwinshi uvuye iburasirazuba ijoro ryose, usubiza inyanja inyuma, amazi ayagabanyamwo kabiri, maze hagati habaho yaho hari hahindutse ubutaka bw'umutsi. Abisirayeli bajya mu nyanja hagati, baca nko ku butaka, amazi ababera nk'inkike iburyo n'ibumoso. Abanyegiputa barabakurikira, amafarashi ya Farawo yose n'amagare ye n'abahetswe n'amafarashi be bajya mu nyanja hagati bibakurikiye. Mu gicuku cya nyuma Uwiteka yitamururira mu nkingi y'umuriro. Mu gicuku yitegereza ingabo z'abanyegiputa bacikamwo igikuba, akura inziga ku magare yabo, bituma bakurura aruhije cyane. Abanyegiputa baravuga bati, duhunge Abisirayeli kuko Uwiteka barengera akarwanya abanyegiputa. Uwiteka abwira Mose ati, rambura ukuboko hejuru y'inyanja, amazi asubirayo ajye mu ku banyegiputa no ku magare yabo no ku bahetswe n'amafarashi babo. Mose arambura ukuboko hejuru y'inyanja, mu museke inyanja isubizwa mwo guhurura kwayo, abanyegiputa barayihunga. Uwiteka kunkumurira abanyegiputa hagati mu nyanja, amazi asubira ahayo, arengera amagare no ku bahetswe n'amafarashi no ku ngabo za Farawo zose zari zigiye mu nyanja zikurikiye Abisirayeli. Ntiharokoka n'umwe muri bo, ariko Abisirayeli baca hagati
mu nyanja nko ku butaka, amazi ababera inkingi iburyo n'ibumoso. Nimwakire ijambo ry'Imana. Haleluya, haleluya. Ndirimbye indirimbo ivuga ngo araza gukiraho inzira. Abisirayeli, iri jambo ritangira rivuga ngo Farawo abatuze ari inyuma yabo, aje gutaba, aje kubatera, aje kubagarura, aje kubica. Sinzi icyo yaraje n'umujinya mwinshi, ababajwe nuko yari yaramenyereye kubakorera uburetwa, ariko ngo Imana ica inzira aho itari. Haleluya. Ndashaka kukubwira wowe umaze iminsi usenga, uri mu minsi 40, uri muri 20, urimo gutakira Imana, Uwiteka araza guca inzira. Haleluya. Araza guca inzira aho utekereza kutaba, araza guca inzira aho utibajije, kuko nta muntu wari uzi ko inyanja itukura iri bucike mu inzira. Nta muntu n'umwe wabitekerezaga, nta n'uwari ubizi, ariko Imana ica inzira mu nyanja itukura. Haleluya. Ica inzira baragenda, ica inzira Abisirayeli banyuramwo neza, ica inzira abana banyuramwo neza, ica inzira abakuru n'intama n'amatungo yabo byose binyuramwo, kubera ko Uwiteka yemeye. Iyo Uwiteka yemeye, iyo wasenze akemera, aca inzira mu nyanja itukura. When Jesus say yes, no one will say no. Iyo yabyemeye, nta muntu ujya ubihakana. Igihe cyabaye Esira, bo ngo ni inzira yari imenyerewe, yari yagiyemwo ababisha. Ni inzira isanzwe. Reka nguhe nk'urugero, akazi kawe umenyereye kahagaze, ako bajya kugutangirira amafaranga y'ishuri yahagaze, ntazongera kuyatanga. Haleluya. Mu isoko wajya kuvana amafaranga byahagaze, umuganga wajya kuvura bikemera byanze. Ubu ni igihe cya Yoshua, ariko iki gihe cyano nta n'inzira, nta n'iyari imenyerewe. Nawe utari ufite inzira iyo ari yo yose, Uwiteka ashaka gukora inzira nshya kubera wowe. Yakoze inzira nshya mu nyanja itukura, nta nubwo babitekerezaga. Na Mose wenyine ntiyarazi ko biri bube. Uwiteka yagukorera inzira ahatajya haba inzira, yaca inzira ku bwawe ahatajya haba. Haleluya. Ana yajyaga i Shilo gusenga atazi uko bizagenda, yagiye kumva yumva afite inzira, asamye inda. Sara we ntiyabitekerezaga, ariko se igihe cya Sara afite yasamate atakijya mu mihango, yarabaye umukecuru, byararangiye bitabaho. Nta n'ibingibi byo kubiterateranya, byo kubivangavanga byari byaraje, ariko Uwiteka yarabikoze igihe cya Sara, abyara umwana mwiza amwita Isaac. Haleluya. Nta byiringiro Sara yari afite, niyo gituma yari yahaye umugabo we Hagari akazana Ishimayeli mu buzima bwabo. Hari ubwo tujya tuzana Abayishimayeli kubera kwizera guke. Haleluya, haleluya. Uwiteka araza gushyiraho inzira, izere, hagarara urebe. Reka nanjye nkubwire nk'uko Mose yabwiye Abisirayeli ati nimwihagararire murebe ibyo Uwiteka ari bukore. Imana wasenze, Imana wahamagaye, Imana wabwiye igitondo cyose, Imana wabwiye ijoro ryose, Imana wiyiririje ubusa, Imana witangiye, hagarara urebe, iraza kugucira inzira hatari inzira, kuko igira inzira nyinshi. Iraza kugucira inzira ubona urambutse, iraza kugucira inzira ubona ubonye akazi, iraza kugucira inzira ubona urasetse, iraza kugucira inzira urenganurwe, iraza kugucira inzira habeho inzira utategereje yuko yaba. Araza guca inzira. Haleluya. Igihe cya Yehoshafati ngo yaratewe n'Abamoni, n'Abamowabu, n'Abamoreyimu, ku musozi Siseri, bari nka 5 bose bamuteye, maze ngo agira ubwoba bwinshi, niko Bibiliya ivuga. Ngo ashaka Imana, abwira Abisirayeli ati ariko iyi Imana yacu mu kuboko kwayo hariho imbaraga nyinshi zakora ibitangaza.
ngo niwe duhanze amaso. Ndashaka kukubwira wowe uhanze amaso Imana ntuyayivaneho, nawe yibwire nka Yehoshafati, uvuge uti niwe duhanze amaso Mwami, niwe duhanze amaso Mana yacu, niwe duhanze amaso, ni wowe duhanze amaso Mana, ni wowe mpanze amaso. Haleluya. Mana, ni wowe mpanze amaso. Nawe bwira Imana yawe uti Mana, ni wowe mpanze amaso, nta handi mfite, ni kuri wowe gusa. Abisirayeli ngo bagiye babona mu nyanja itukura hacitse inzira ngo banyuramo. Bamaze kwambuka, ikintu cya mbere nanone cyababayeho, bagize inyota. Imana yabakoreye igitare kigendana nabo bakanywa amazi. Bagiye babona ibitangaza, kandi natwe muri uru rugendo dufite rujya mu ijuru, muri uru rugendo tugendanye n'Imana, tugiye tubona ibitangaza bitandukanye. Ariko nk'uko uba umuntu hari ubwo wibagirwa icyakubayeho ukababazwa n'ibihari. Ni nako umwanzi rimwe na rimwe ajya abigira. Ureba ikikuriho ukibagirwa ko wakize indwara itarakirikaga. Haleluya. Ukibagirwa ko urangije kwiga kandi n'amashuri nta mafaranga wari ufite. Ukibagirwa ko uwo mugore wamuvanye mu bitangaza. Ukibagirwa yuko umwana wamuvanye, ukababazwa n'ikihari uwo munsi yuko wenda inzara yateye nta kazi mufite. Imana yaguhaye uwo mwana izaguhane, izanagucira inzira. Haleluya, haleluya, haleluya. Izagucira inzira. Ndenda kongera kukubwira mu kuboko kw'Imana yawe, amen, harimo ububasha n'ubushobozi bwa kugirira neza. Haleluya. Yihanga amaso gusa, nta wiringiye ujya ukorwa n'isoni. Usaba arahabwa, ukomanga arakingurirwa. Usaba arahabwa, ukomanga arakingurirwa. Imana ni nziza. Imana ifite imbaraga nyinshi zo kugutabara. Imana ifite imbaraga nyinshi zagukorera ibikomeye. Imana ifite imbaraga nyinshi zazana impinduka ku buzima bwawe, ku bw'itorero ryawe, ku bw'umuryango wawe. Imana ifite imbaraga nyinshi. Haleluya, haleluya. Ifite imbaraga zahindura. Tubonye ngo yitamurura, iritamurura. Ndasenga ubu ngiye gusenga Imana yitamurure ku bw'umuryango wawe, yitamurure ku bw'itorero ryawe, yitamurure ku bw'ubuzima bwawe, yitamurure ku bw'abana bawe, yitamurure ku buzima bwacu ndetse no ku bw'igihugu cyacu. Mana uruwera. Turi igihe cyo gusaba kurengerwa, turi mu gihe cyo gusaba gutabarwa, turi mu gihe cyo gusaba kubana nawe, turi mu gihe cyo gusaba kugendana nawe, turi mu gihe cyo gusaba Mwami kurenganurwa nawe. Turagusabye nk'uko witamururiye Abisirayeli ku nyanja itukura, natwe twitamurure mu gihe cyacu. Itamurure Mwami, tubone ubwiza bwawe. Itamurure Mwami, abana bakubone. Itamurure Mwami, abakuru bakubone. Itamurure Mwami, abize bakubone. Itamurure Mwami, abatize bakubone. Itamurure ubwiza bwawe bugaragara. Itamurure duhimbe indirimbo nshya. Siba ngo Imana yacu irakomeye cyane. Itamurure tuvuge ngo uri Jehova Nisi. Itamurure tuvuge ngo uri Jehova Jaira. Itamurure tuvuge ubwiza bwawe. Itamurure tuvuge ngo Uwiteka umwiringiye ntajya akorwa n'isoni. Itamurure tubone umugisha wawe. Itamurure kugirirwa neza n'imbabazi bitwomeho. Itamurure tuhimbe indirimbo ivuga ngo Uwiteka yakoze ibikomeye, natwe turishima. Itamurure Mwami, dushinge amabuye y'urwibutso, tuvuge ko ukomeye, tuvuge kure uri Imana ihambaye. Tuvuge Mwami ko duteretse heza, tuvuge urukundo rwawe, tuvuge umugisha wawe, tuvuge kuri Imana, tuvuge yuko uri Imana yacu. Tukwite, haleluya, tukwite izina ngo uri Elishadai, uri byose. Tukwite, haleluya, tukwite amazina
yacu, tuvuge ngo uri Imana ikomeye, tuvuge kuri Imana idagihemuka, tuvuge yuko mwami waduteturuye, tuvuge yuko uri Imana nziza. Tukwita amazina y'ikinyarwanda, tuvuge kuri mwiza, tuvuge kuri inshuti, tuvuge kuri ibyiringiro, tuvuge kudagihemuka, tuvuge kuri mwiza cyane, tuvuge kuri Imana nziza, tuvuge gukora ibikomeye, tuvuge ko wumvise gusenga kwacu, tuvuge ko waturenganuye, tuvuge ko ucurwa kibera, tuvuge byose ko waciye inzira utabona, kuko watwitamuriye tukabona ubwiza bwawe, kuko watwitamuriye tukabona uturwanirira, kuko watwitamuriye tukabona icyubahiro cyawe, kuko watwitamuriye tukabona umugisha wawe. Haleluya. Bana wera, bana uri mwiza. Abisirayeli barakubonye buriya, bigiye imbere barongera barakubona ubaha amazi, bigiye imbere barakubona ubaha amano, bigiye imbere babona ibirenge byabo ntibijya biruha, inkweto zabo ntizisaza, barakubonye mu nzira yabo ijya i Kanani, barakubonye. Natwe muri iyi rugendo rujya mu ijuru, reka tukomeze tukubona, reka tukubone mwami, reka tukubone ku manywa na nijoro, reka tukubone nimugoroba, reka two kugira ubwoba bwa hejuru hazaza, reka umugisha wawe ubane natwe, reka amahoro yawe ari yatugenga, reka ukuri kwawe kubane natwe. Ngo nkunda bankunda kandi abashaka n'umwete bazambara. Urakoze mwami kumva gusenga kwanje, urakoze kumva gusenga kwanje mwami. Ndabizi ko hari abantu baguhamagara, abo bose bumve mwami. Ndabizi neza ko hari abera biyirije ubusa bagushaka, bumve mwami. Ndabizi mwami ko hari abantu bagutakira. Urakoze twese kutwumva, urakoze kutugirira neza, urakoze kuducira inzira witari, nkuko Abisirayeli batigeze bategeza ko mu nyanja itukura uzabacira mu inzira. Urakoze ko natwe duciriye inzira. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ndasoza mvuga ngo araza gushiraho inzira, araza gushiraho inzira, areba kuraho ntabasha kureba, nzahora